Masisi iwacu nkebutse gatoya nsanga insina itsikamiye nsa n'uwonsa ubwoba, nsiganwa n'iminsi nsaba gutuza. Kwitwa impunzi ndi mu buhunzi, mfite ubugenzi nzi gutakamba no gutabaza aho mfite iwacu. Nkabona mama ishavu mu maso, ashavuzwa n'uko mubaza yera, mubaze impamvu ndi mu buhunzi ntabona nk'iby'i Masisi iwacu. Nkumbuye kukureba nkabona utuwe kandi utuje, nkabona ubwiza nasize utunze utanga utunze n'abagutuye, utuye ahategeye buri wese. Nkabona ya misozi igutatse, Burunguru, Jeshi na Nyamitabo, Mashango no kuri Tunda, Rushinga no mu Ihindu, Kirorerwa na Magera, Mushaki, Humure na Murambi, Ngungu na Ruzirantaka. Iby'urukumbuzi ndarutunze, rumwe rutazi iherezo ryarwo, nirwo rutanga ubuhamya bwanjye, nirwo rusaza umutima wanjye, ni narwo ruzanyibutsa iby'iwacu. Rucuro nawe ndi kugutashya, ndi kukureba n'abagutuye, ni bake cyane bafite irungu, bamwe mu bo wibarutse baraha, baragushaka gusa bafite ubwoba bwo kugusanga kuko umwanzi ari kugucunga. Rucuro ngaho nsezeranya ko ibyiza byawe uri kubirinda, kuzarinda ubusugire bwawe, ko nzasanga Sesero na Busanza, mu bwiza no ku Gicanga, Hura n'Amatenga, Igashuga n'Inyanzare, bifite umutuzo. Maze nkongera nkarya imbungu, amanyabwenge, amasidirida n'amanyanga, na bya bijumba biruta iby'ahandi, Mugorora, Nyiragitore n'ibindi. Na bya bishyimbo bigira uburyohe, karaburunge, umwiza arahenda, ndetse n'amajeri. Nkongera kubona dutunze dutunganiwe, duhinga imyaka yose, ikivuguto, inshyushyu n'agasururu byuzuye mu nzu, amamesa meza y'umwimerere ari ku birayi by'amakoroni. Ubu ndi kwishuka ko nkureba, nkabona inkambi icucitse cyane, amacinya yica abaziranenge, ngaca amarenga ngo batabare, nkagira nanjye ngo urabireba. Masisi wacu ni wowe nshaka, dore na data afite inyota, ararya akawunga amanuza amazi, imbaraga zose zishize areba, aho guhinga akarya ibyo ahinze, arasaba asahuranwa nk'uwasinze. Sinzi impamvu ibi mbikubwira, nzi ko bikugoye kubona ntimba, intimba intanga imbere ikubwira, inturo ntuye inteye ubwoba, intera kumva ntazi uko ndi. Erega aha nta buzima ni danger, nta kazi ni uguhora turyamye, twibaza niba ukigira isura, tubara iminsi igahora ari umwe, kabone n'iyo yaba imyaka. Ariko disi ndanakugora, kuko ndabizi ufite agahinda, urigunze ndi kubireba, twagusize turi benshi, dusiga uboroga utagira ukumva. Rwanda rwema rwambari rw'abahanga, wampaye icumbi icumu rica agasamano yanjye, nciye bugufi ndashimye. Nahunze iwacu nshize amashyamba, nshaka icumbi ncika umwanzi, nca mu bishyanga. Ibyo biratinda, nteye imboni ngo ndebe inzira intabaye, nsanga nsesekaye mu Rwanda. Nsubiza amaso inyuma ngo ndebe, mbona ni benshi bari guhunga basa n'abuzuye ishavu cyane, bafite ubwoba barira cyane, bagutabaza ngo batabare. Masisi nanjye sinjye, sigaho kumbaza aho ubu ntuye, ntuye ahatereye nk'igihingwa, ariko biranze mbaye nk'ingwa. Nkumbuye kwirirwana n'abanjye, ariko amataga agira nabi, ibyo biragoye kubikubwira, ko aho dutuye tutakibana. Inkambi eshanu turazituye, ziradutunze ariko biraho biba bigoye, ubuze uko agira burya agwa neza, ariko kandi turagukumbuye ibyo urabizi. Kijya mutazi barayituye, Ngara mutazi nayo iratuwe, Kirehe yemwe bafite bose, umunsi twaje uzata icyasha. Igihango cy'uru Rwanda rwaduhaye icumbi, ruduha ubwogero turatura, ruraturinda turanaryama. Iwabo w'umuntu harakabyara, haragaturwa ariko hatuje, harakarangwa amahoro arambye, haragakundwa ariko harinzwe, haragaheka hari no kwezi. Igihe cyanze Masisi nkunda, ngiyi ntashyo iriho abo nkunda, maze ubaramutse ya ndamutso y'iwacu, uti mugire abana, n'amashyo agwire. Ariko singusezeye kuko nzasubira, ninsubira nsubukure, ninsubukura nongere nsumbyeho. Ndi umugenzi ndi ingenzi, mu bagenzi kwa Rugenzi, ndi ikibasumba cyo kwa Gatashya kwa Rukira mu bami.